Bavandimwe nshuti zanjye, mboneyeho kubashimira, mbasuhuza. Nk'uko bisanzwe narabibabwiye, nitwa Rui Marie Masengesho. Ndi umufana, niyita umuvandimwe w'abakinnyi ba filime Ibara ry'urukundo. Rwose nk'uko nabibabwiye ubushize nashatse kubavugisha biranga, ariko nifuje kubohereza akaga short video. Mbashimira vraiment, naraye nkurikiranye kiriya gikorwa mwakoreye abavandimwe bacu ba Ibra. Ndabashimiye, mwumve ko nanjye nari kumwe namwe nubwo mutambonye, ariko ndabazirikana. Wigeze kuvuga uti kuki umbwira ngo ndagushimiye nugure n'agafata? No, fata zizagurwa, amafaribwe, inkoko ziribwe, icy'ingenzi umusanzu wanyu mutanga. Ndabashimira cyane, nkunda abahanzi kuko nanjye ndabigerageza. Sindi umuhanzi ku rwego runaka, ariko ndagerageza. Mboneyeho kubashimira, mwarakoze cyane, mbafite ku mutima, murakoze.